Ikirura n'umwana w'intama. Ikirura n'umwana w'intama. Umwana w'intama warashotse, ako kanya haza ikirura cyaburaniwe, cyuka ako gatama inabi. Ikirura: urabona ngo urantobera amazi? Ubwo bugabo wihaye urabuzira. Umwana w'intama: nyagasani, ntundenganye, dore aho nibereye hepfo hano. Ushatse kunywa amazi wanywa ayo haruguru aho. Sinazanywe no gutoba amazi kandi singuteye icyogazi na gato. Ikirura: wayatobye ziba. N'undi mwaka warantutse. Umwana w'intama: nkagutuka nte ntaravuka, ko n'ubu ndoze ndi ku ibere? Ikirura: niba atari wowe ni mukuru wawe. Umwana w'intama: mukuru wanjye ntawe ngira. Ikirura: nuko rero ni umwe muri bene wanyu, dore ko mwese munzira. Oya ye, kereka nihoreye. Ikirura kigira ka gatama, kiragashikuza, kikajyana mu ishyamba kukinopfora. Ugushungura nta kuburamo inkumbi. Si njye wahera, hahera umugani. Dusoje batubwira ngo ugushungura ntakuramo inkumbi. Ese urumva bisobanuye iki? Twandikire muri comment.